bizaba kuriye bitentive aho muherereye hose ikaze umwanya tubagezaho amakuru yacu akaba giye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira Umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Anthony Blinken yatangaje ko yagiranye ikiganiro ku telefoni na Perezida Paul Kagame ku bijyanye n'umutekano muke uri hagati y'imipaka ihuza u Rwanda na Congo Abaturage bo mu karere ka Gasabo Umurenge wa Nduba bahangayikishijwe n'ikiraro cyapfuye kikaba gikomeje kubateza ibibazo Naho hanze y'u Rwanda muri Amerika Donald Trump hamwe n'abantu 18 bareganwa bafatiwe icyumba muri gereza muri leta ya Georgia yitwa Fulton County aho bagomba kwishyikiriza ubutabera ku bushake bitarenze itariki 25 Kanama cyangwa se bagatabwa muri yombi Namakuru mugiye kugezwaho nanjye Latifa Banigi mfatanyije na Jeff Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma tubaha ikaze makuru mu buryo burambuye Amakuru tuyahere hano mu Rwanda Perezida Paul Kagame yagiranye ikiganiro kuri telefone n'umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Anthony J. Blinken byagarutse ku bibazo by'umutekano muke muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo Itangazo ryashyizwe hanze na Minisiteri y'Ububanyi n'amahanga ya Amerika rivuga ko Blinken yasangije Perezida Kagame iby'urugendo umunyamabanga wungirije wa Amerika Victoria Nuland uherutse kugirira Kinshasa kuwa kane tariki ya gatatu Kanama Perezida Tshisekedi yagiranye ibiganiro na Nuland nyuma yabyo Nuland yabwiye itangazamakuru ko baganiriye ku bibazo by'umutekano mu burasirazuba bwa Congo bikomeje koreka abaturage icyo gihe navuze ko Amerika yahaye Repubulika ya Demokarasi ya Congo inkunga ingana na miliyoni 48 z'amadolari ya Amerika yo gufasha abaturage bo mu burasirazuba Blinken yabwiye Perezida Kagame ko inzira ya diplomasi ariyo ikwiye mu guhosha umwuka mubi uri hagati ibihugu byombi asaba impande zombi gufata ingamba zatuma bigerwaho ibi biganiro bibaye nyuma y'iminsi Repubulika ya Demokarasi ya Congo isohora amatangazo avuga ko u Rwanda ruri muri gahunda yo kurushaho kurushozaho intambara kugeza naho byasabye u Rwanda byasabye ko guverinoma y'u Rwanda ibivuguruza U Rwanda rwavuze ko Repubulika ya Demokarasi ya Congo ikomeje gushaka urwitwazo rwo gushoza intambara no gushakisha impamvu zo kugaba ibitero ku butaka bw'u Rwanda ari nako ikomeza guha intwaro gutera inkunga no gukorana n'umutwe wa FDLR wasize ukoze jenoside mu Rwanda Raporo ya Loni iheruka kugaragaza ko Leta ya Congo yahaye intwaro imitwe irimo FDLR kugira ngo ifatanye n'ingabo za Leta kurwanya umutwe wa M23 Amakuru tukomereze aho umuturage witwa Jean Pierre utuye mu murenge wa Nyakarero aho asaba ubuvugizi nyuma yaho inzu ye igwiriwe n'ipoto ry'amashanyarazi akabimenyesha rege ishami rya Kanombe ariko ntibagire icyo bamufasha inkuru irambuye na Fulgence Mubashankwaye N'umuturage witwa Nyambi Jean Pierre utuye mu mudugudu wa Bihembe akagari ka Bembe mu murenge wa Nyakariro usaba uvugize inyuma y'uko ipoto y'umuriro iguye hejuru y'inzu ye yabimenyesha inzego zibishinzwe ziri mu rwego rw'igihugu rushinzwe ingufu regi ntibagira icyo bakora imyaka isaga ibiri kabishize iyi poto iri hejuru y'inzu kandi ikirimo n'umuriro aho uyu muturage ahera asaba ubuvugizi kuko usibye kwangiriza iyi inzu ye no mu gihe akeneye gusana ahangiritse ntibyakunze na hano imbere ku nzu y'iwanjye neza nahamagaye ubu inzu yaraguye igushwa n'iyo foto ndahamagara baraza ndabibereka barambwira ngo bazagaruka kugeza n'u ubu inzu yanjye yageze hasi igwiriwe n'ipoto ya leta bifuza yuko twebwe twarenganurwa dukurikije n'akababaro dufite ndetse duhereye yuko n'ubuzima bwacu twakabubungabunze dukurikije iyi mpanuka y'umuriro muzi yuko benshi bapfa bakuru biturutse ku mpangu z'umuriro n'iki ni ikibazo deje reba nka bari abantu nk'ubu hari igihe bagira gutyo bagasimba kugasanga baraje bahuye n'aka kaga k'umuriro ubwo rero turasaba inzego zibikuriye ndetse bakabidufasha mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu uyu muturage yagaragaje iki kibazo cyo kwangirizwa n'ipoto ariko ntibihutire kugikemura ku murongo wa telefone umuyobozi wa Rega ishami rya Kanombe uyu muturage yatabaje nyiringango Jean Dodi yavuze ko iki kibazo bakizi
yemeza ko bagiye gusuzuma icyagushije ipoto kugira ngo barebe ko uyu muturage yagiye cyagenerwa. Turabanza tukabisuzuma tukagerayo tukareba icyabiteye. Kuko hari igihe ashobora kuba yayisesereje ahinga wenda nawe cyangwa ari impanuka isanzwe. Turabanza tukagerayo tukareba icyabiteye. Usibye umuturage Nyandwi wangirijwe n'ipoto yagwiriye inzu ye n'igihe atabaje ntibihutire kuhagera. Muri aka kagari ka Bihembe hakaba hari ikibazo cy'umuriro w'amashanyarazi unyura mu nsinga zirambaraye ku butaka igikomeje gutera impagarara abahatuye. Mu gitondo gukazima gukagaruka mu gitondo nanone umugoroba guragera gukagaruka mu gitondo. Ubwo rero nkarega idufashe yatuzanira amapoto ikadushyiraho ikatwongerera n'umuriro egeraza igakora aho uguba gwazimye ukagaruka ariko nta kindi batwongereraho. Frigence Mubashankwaya, BTN TV, mu murenge wa Nyakariro mu karere ka Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba. N'abaturage batuye mu mudugudu wa Nyakabungo akaba ari mu murenge wa Nduba mu karere ka Gasabo. Kuri ubu barimo kurira yo kwarika ngo bitewe n'uko ikijyanye no kunoza imigenderano cyangwa se imihahiranire hari ikibazo kuri bo, ngo kuko uwaba atwaye moto cyangwa imodoka afite umuzigo yifuza kuvana ku muhanda mugari werekeza Nduba yerekeza muri uyu mudugudu wa Nyakabungo byaba ari nk'inzozi kuri bo, ngo kuko ikiraro bifashishaga abaturage baje bagakuraho ibiti byari bicyubatse bakajya kubicana niho bahera batabaza basaba ko ubuyobozi bwakagombye kubirebana ubushishozi ndetse ngo nabo ubwabo bakabigiramo uruhare iki kiraro kikaba cyakubakwa mu buryo burambye. Urambye w'iki kiraro nawo abaturage bakaguye kwisunga guterateranya bakagikora ubu ngubu urabona nk'ubu uje ahangana ushobora kuhatambuka urabona cyaracitse n'abandi n'uwo ari we wese n'uwabona umushyitse aje no kumusura ntiyabona nkanyura. Ni ikibazo cy'iki kiraro rero no kubwira ubuyobozi bugateranya abaturage bakareba uburyo iki kiraro cyatambuka bagitinda kikagira ntabwo bihenze ntabwo bigoye twabonye ku kiraro kiri hariya hepfo abaturage bariremye baragiteranya baragikora barakimenera kandi ntabwo gukora ubuvugizi bakagura ubukangurambaga abaturage baturiye muri aka gace iki kiraro bakagikora kuko birabangamye. Ubonye umubyeyi wari utambutse hano imodoka ye yabuze aho inyuza witewe n'iki kiraro cyasambutse kandi ntabwo rugoye. Ese gikurwa ibiti bikurwaho n'abantu ibiti babishyiraho ibiti bagakurwaho n'ababikura bajya kubicana. Ikibazo kirazwi n'ubwo babitinda ntabwo bimaraho icyumweru rwose birasaba kugikora bakakimenera kikaba nyabagendwa nk'ibindi byose. Umudugudu uyu nguyu urawose uracyari umudugudu wa Nyakabungo ndetse ko kirenga kikinjira hirya muri mu Gatagara ariko urabona niba abaturage nabo barasiganiye gukora ikiraro cyabo iki cyo ntikigombera leta da abatuyeyo uko nabyumvise ngo basiganira kugikora bashaka guteranya amafaranga ngo bagikore kuko urabona si ikintu hari hepfo hari ikiraro abaturage bikoreye kandi si na kimwe n'ibibi nabo burumva no gufasha leta naho aba nabo rwo wabagira inama bateranya bagashaka n'ibiti by'imbaho bakaba bashyizeho ariko imodoka n'inzira ntihere mu mufirigi. Kwangirika kw'ikiraro mubona hari icyo bibangamiye ku muturage ku bijyanye n'imihahirane ndetse no kunoza ingendo? Umuturage usanzwe ntacyo kimubangamiyeho kuko arahataruka abafite imodoka ubwo nibo kireba kandi byanga bikunda barahari ahubwo umuturage wenda uhatuye uhafite nk'inzu ashaka kuyigurisha cyangwa ikibanza iyo umweretse nta muhanda umwereka nta n'ikiraro ahabona abona ko hatitwa ku muhanda. Iyo ahantu hitwa ku muhanda haba hari igituma umuhanda uhura n'undi nta kiwutaruka. Ni umudugudu ubona ko utangiye guturwa n'abifite ariko nanone wakwibaza ukuntu iki kiraro abanyamaboko baba barananiwe kukiyubakira bikaba ari ikibazo gikomeye cyane ku buryo hiyambazwa ubuyobozi. Ibi ni byo byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Gasanze ku murongo wa telefone Bwana Ntihanabayo Antoine. Mu ijwi rye avuga ko nubwo nta gihe kizwi cyo gukora kino kiraro ngo ariko abaturage bashonje bahishiwe. Icyo cy'ingamba zirahari turateganya kugikora mu buryo ku bufatanye n'abaturage. Turateganya yuko twashyiraho
akabeto namabuye kuko hari nibindi biraro byagiye bikorwa mu mudugudu cyane ku ruhande rw'umudugudu wa Gatagara na Nyakabungo hari byabanje akikubakirwa amabuye hagashyirwaho n'utudareke mu buryo burambye byaza kurwa mu gihe kingana iki turateganya mu kwezi kwa cyenda no kwa cumi kuko twabiganiriyeho mu nama y'umutekano y'ukwezi kwa munani twakoze n'abayobozi b'imidugudu twabiganiriyeho rwose mu bufatanye n'abaturage rero ikiraro nacyo tuzagikora kuko hari ibindi byanakozwe muri iyo midugudu yombi kandi bishatsemo ubushobozi bw'ako kanya bagahita banabikora n'ibindi rero nabyo nizera neza ko tuzabikora rwose bashonje bahishiwe iba abaturage babitangaje mu gihe badahwema gukangurirwa kugira iterambere nabo ubwabo bagizemo uruhare ariko nanone bakavuga ko uruhare rwabo rwagaragaye ngo kuko bari biyubakiye ikiraro cy'ibiti kandi bakaba banishyura abanyerondo ngo ariko ikibazo cy'umutekano muke wo kubona abaturage baza kwiba ibiti ku muhanda ku kiraro gifashishwa n'abatari bake ngo nabyo bikaba atari umuco wo gushima ariyo mpamvu basaba ko hakagombye gushyirwaho n'abanyerondo uwakongera gufatwa yangiza iki kiraro akabiryozwa dore ko no mu mategeko uwangije ibikorwa remezo hari itegeko rimuhana. BTN TV mu murenge wa Nduba mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi. Usanzwe ari umuganga mu igororero rya Nyarugenge riri mu murenge wa Mageragere watawe muri yombi akurikiranyweho ibyaha birimo kumena ibanga ry'akazi gusaba kwakira cyangwa se gutanga indonke no kunyereza umutungo ubugenzacyaha buvuga ko mu bihe bitandukanye yafashe transfer zahawe abagororwa zo kujya kwivurizaho akazikoresha mu buryo bunyuranye n'amategeko ndetse akoresha telefoni ye bwite mu buryo bunyuranyije n'amabwiriza y'igororero abandi bafite farumasi mu rwego rwo kuburira abandi bafite umutima ukora ibyaha nk'ibyo RIB ibwira abantu bose ko itazihanganira abantu bose bakora ibikorwa byo kunyereza umutungo ndetse n'ibindi byaha kuzafatwa atazihanganirwa n'amategeko Habiyakare afungiye kuri RIB ya station ya Nyamirambo mu gihe dosiye ye irikorwa ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha iyo umuntu ukurikiranywe icyaha nk'icye agihamijwe n'urukiko bifitiye ububasha ahabwa igifungo kitari munsi y'imyaka itanu ariko kitarenze n'imyaka irindwi n'ihazabu amafaranga y'u Rwanda yikubye inshuro kuva kuri eshatu kugeza kuri eshanu z'agaciro k'indonke yatse cyangwa se yakiriye akurikiranyweho kandi icyaha cyo kunyereza umutungo ugihamijwe n'inkiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka irindwi ariko kitarenze icumi n'amafaranga y'u Rwanda yikubye inshuro kuva kuri eshatu kugeza kuri eshanu z'agaciro k'umutungo yanyereje icyaha cyo kumenya ibanga ry'akazi cyugihamijwe n'inkiko ahabwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ako kitarenze imyaka ibiri n'ihazabu amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni ebyiri ariko atarenze miliyoni eshanu turacyari mu makuru yacu y'igicamunsi ariko nanone tugeze mu mwanya w'umutumirwa nkaba ndi kumwe na Niyonkuru Marie Paul wiriwe n'abanyavuze yose neza neza cyane nashyizemo yihaye andi yanjye yanjye ntawe biri gute niriwe neza meze neza turi kuwa gatatu tarike zingahe wa munsi wa watangiye gukora cyane cyangwa kunanirwa hano ni kumenya yuko watanze umusaruro cyangwa se uzatwishyura mu cyumweru gitaha cyangwa avuga uti uyu munsi ibiri sibwe ariko ajya ibyaza umusaruro hari umuntu wambwiye ngo iyo bigeze ku wa gatatu nibwo akora cyane abandi bakavuga ngo nibwo batangiye kunanirwa ariko wambwiye ko aribwo akora cyane nasanze ari byo
ne abavuga ati nsigaje iminsi ibiri kugira ngo tagete yange y'icyumweru nigereho ariko kandi uvuga ariko none umva ko lendiye na madabe yakoresheje neza ibintu bye birashoboka uyu munsi rero mu gice cy'umutumirwa turi kumwe na Maripolo ngo nari maze kubibabwira tumaze iminsi tubona umukambwe Romeo Dared retired akaba na lieutenant na colonel retired ni ukuvuga umusirikare y'umuntu retired rwabo mu gisirikare ntago aba akiri umusirikare aba yaragiye mu kiruhuko cy'izabukuru mu gisirikare batabyita retired aba retirinze ubu rero tumaze iminsi tumubona mu bikorwa bitandukanye cy'umugishize ubwo yageraga ahangaha n'umutambukanyi we bagiye gusura urwibutso rwa Gisozi nyuma yaho yitabira ibindi bikorwa birimo na Giants of Africa muri weekend ku munsi w'ejo ku mugoroba nimba nibikenewe atari kwa mbere nijoro yagiranye ikiganiro n'umukuru w'igihugu arimo kugaragara mu bikorwa byinshi bitandukanye hano mu Rwanda akaba afite n'amateka hano mu Rwanda ariko hari abantu benshi batazi Romeo Dallaire umvishe ko nka Jeff aravuze ati uwo muntu ni uwa kera ariko hari abo tungana cyangwa se abari munsi yacu batazi uyu mukambwe umaze iminsi agaragara mu bikorwa bitandukanye cyangwa se ufite iyo myaka yo kumubeshya oya umuva generation yivuze yavuga bisaba ko warasomye turashaka rero udufashe gusobanukirwa uyu mukambwe Romeo Dallaire ni muntu ki avuze iki mu mateka y'u Rwanda uyu mugabo rero ni tad lieutenant general nk'uko abivuze Romeo Dallaire uyu rero akaba yarayoboye ingabo za Loni zari zishinzwe kubungabunga amahoro mu Rwanda zizwi nka minuare mu gihugu rero ubwo mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 Dallaire ni umwe mu bantu batahwemye kugaragaza ukuri kuri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 aho rero cyane cyane ari bamwe yamenye uyu mugambi mbere ndetse agerageza no kumenyesha amahanga bigera naho yandikira ingabo za Loni zari ziri muri New York ariko ntibagize icyo bakora ahubwo batangira guhungisha ababo nyine bahafi aho ngaho aha rero ibi byaramubabaje cyane bigera naho yandika igitabo ari nacyo yise Shake Hands with the Devil bishatse kuvuga tugenekeranyije mu Kinyarwanda gusuzanya na Sekibi ikirego cye gikubiyemo kinakubiyemo umuntu wagishaka yakibona gikubiyemo ubuhamya bw'itegurwa rya jenoside mbere y'uko iba mu mwaka w'1994 n'imiburo rero itaragize ikikora ubwo rero yabwiraga abo ingabo za Loni zari ziri muri New York bimwe by'iki gihwanwa zikamuca nk'amazi zikamenya ko ibyo bintu zitabyitayeho ahubwo zitangira guhungisha abantu babo nahoze ndeba kare ikiganiro ari kubwira uriya munyamakuru uburyo ki we yasuzanyije ngo na Sekibi kuko yarababonye yego amenya umugambi wabo avuga ati mu maso y'amaso yarateye ubwoba ku buryo wamurebaga nyine ngo ni avuga ko aribwo yibuka ko yasuzanyije na Sekibi ariko atazi ngo nayo bari gusuzanya ariho hatumye rero ayandika iki gitabo kugira ngo agihuze n'amateka yabereye mu Rwanda anahari wenda wabashije kumva wenda gusoma icyo gitabo cyangwa se no kumva zimwe mu mbwirwaruhamwe yagiye avuga wumva ko we icyo gihe yari ameze ate ibyo bintu wenda biba cyangwa se nyuma yaho kuyo kurealiza akavuga ati ushobora kuba narabonye Sekibi simenye ko ari we mbonye nyuma nkaza kuza kubimenya amarangamutima ye kuri icyo kintu wumva uko biri kose nkuko nari maze kubivuga nkuko wavuga ko yasuzanyije na Sekibi satani yakoresha ijambo satani ati ariko sinari nzi ko kuko ari satani akoresha ijambo kumbi nasuhuje interahamwe ariko ntazi ko arizo yego tingerageza gutabaza amahanga biranga uyu mugabo ni uwo muri Canada umunyakanada yego agerageza gutabaza abari New York baranabyumva ababwira ibiri ko ku iki gitabo kirimo mbere itegurwa ukuntu byagenze byose ko yari ari mu Rwanda ati byose by'ubusa birangira bahungishije ababo abanyarwanda bicwa bareba ugasanga nyine amarangamutima ye muri icyo gitabo ni igitabo kirimo byinshi bibabaje
ku bintu byabaye mu Rwanda ariko nyine nanone nk'umuntu mukuru mu buryo umuntu wawe umusirikare wari umusirikare nanone azi ukuntu abyitwaramo nk'abantu baba civilian nyine abantu basanzwe kubyakira byagora kuba yasobanura kino gitabo ariko ugisobanura njye numvaga nyine ari umuntu usanzwe yaba ari no kurira kuko niba utabaje abantu niba ntibagira ikintu bafasha abantu bangana kuriya bagapfa ego ni ikintu kiba kibabaje yakomejeho guharanira ibi bintu mpakana n'ubu ngubu ntekereza ko nawe afite igikomere kuba atarigeze agira ikintu afasha ibintu yabonye kandi wenda byari biri mu bushobozi bwe no mu nshingano ze ntagire icyo aba yakora amaze iminsi rero itari mikeya mu Rwanda buriya umuntu uza akaba yamara iminsi 5-6 n'umudamu we ngo n'umuryango we aba yawuzanye uru ruzinduko rwa Romeo Dallaire ruvuze iki ku gihugu cy'u Rwanda ubona ko anaza ahantu hambere yagiye kuri uwo munsi atarashyira n'ibikapu hasi yagiye ku rwibutso ajya kubonamira ngwino nkwereka ahantu tujya kureba uru ruzinduko rero ruvuze iki rero uyu mugabo yaje mu Rwanda atumiye mu gikorwa kiracyari kubera i Kigali na n'ubu kiracyari kuba kwa gatandatu ya cumi na kabiri Kanama ko nabwo yatanze ikiganiro aganiriza urubyiruko rugera ku 2000 rwe rwitabiriye iriya Giants of Africa gusa rero akomeje kwitabira ibikorwa nk'uko bivuze bitandukanye nubwo n'amakuru arambuye yatangajwe usibye kuvuga ngo yari yatumiwe muri kiriya gitaramo muri serukiramuco gusa ubwo yahuraga na nyakubahwa mu ijoro ryashize muri Village Urugwiro ku mugoroba wa tariki 15 ingingo nyamukuru baganiriyeho rero aba bombi nibiri byanye n'umutekano by'imyihariko wo mu karere yego ari naho rero umaze kuvuga ko akigera mu Rwanda tariki 11 Kanama yaje afite gahunda yo kujya mu kiganiro tariki 12 tariki 11 akigera i Kigali na madamu we ese ajya gusura urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ruri ku Gisozi yunamira inzirakarengane rero zihabukiye ari naho rero yahise nitabira umunsi mpuzamahanga w'urubyiruko kuko nawe bimaze kubivuga bwitabiye aho rero bwiswe Giant of Africa Festival mu iserukiramuco riri kubera inahari ikintu akomeje aho rero ugereranyije nkurikije n'ibyo tubona yajeje muri iryo serukiramuco ariko nanone kimurangaje imbere cyane ni ukuganira ku bijyanye n'iby'umutekano hagati mu karere birumvikana umuntu nk'uyu nguyu uba warabaye mu ngabo burya umusirikare wese n'umusirikare igihugu cyose yaba aturukamo abazi ibikorwa cyangwa se abazi no kureba akavuga ati ibi bintu mutabikurikiranye bishobora kuba byateza ikibazo cyane ko n'ibyabaye hambere n'ubundi biba ababizi inzira byaciyemo ukuntu byagenze uyu ni nk'igitabo cyangwa se ni nkamize iri kugenda abafite amakuru menshi abafite ibintu byinshi mu mutima we mu mutwe we ibyo yabonye ibyo yumvise babigiye bitandukanye gusa nk'uko wabivuze hari ibikorwa byinshi yagiye akora bijyanye no kubungabunga wenda amahoro hari igitabo yanditse kirimo ku bintu byagenze gusa nanone hari umuryango uvugwa we mu mazina ye witwa Dallaire Institute for Children Peace and Security uyu yawushinze muri 2007 ariko utangira gukorana n'u Rwanda muri 2012 uyu muryango ugamije iki kuri Romeo Dallaire ndetse n'u Rwanda uyu muryango rero yashinze ari ikigo mpuzamahanga giharanira ikumirwa ry'abana mu gisirikare no guharanira amahoro n'umutekano ikigo rero nk'uko bamaze kubivuga yagishinze cyitwa Romeo Dallaire Child Soldiers Initiative yatangije rero muri 2007 ubu rero cyabaye ikigo nyafurika gishinzwe guteza imbere abana amahoro n'umutekano cyashinzwe kugira ngo kibe icyerekezo cy'umugabane mu kurengera abana no gukumira ikoreshwa ryabo mu ntambara kugira ngo ntekereza ko ibi byose yabikuye uburyo kiyabonaga abana b'abanyarwanda bari kujya ntekereza ko ariho yakuye inspiration kugira ngo kuko intambara yabaye mu Rwanda yamugizeho ingaruka hanyuma rero iki kigo
gifite ubufatanye n'ingabo z'u Rwanda arizo RDF mu gukumira abana kujya mu gisirikare ndetse n'abahoze mu gisirikare n'igipolisi bagira uruhare rero mu guhugura abo mu nzego z'umutekano. U Rwanda rero nicyo gihugu cya mbere ku mugabane wa Afurika cyemeje amahame ya Vancouver mu yo muri 2017 ashyira imbere kandi anashyira mu bikorwa uburyo bwo kurengera abana harimo no kubarinda kujya mu gisirikare. Aho rero iki kigo cya Dahar Institute ifite gifite icyerekezo mu Rwanda aho kimaze guhugurirwamo abari mu nzego z'umutekano barenga 15 baturutse mu bihugu byo mu karere. Ngira ngo rero impamvu iki gitabo iki kigo yagishyizeho kikaba mbese no mu Rwanda akaba hafite imikoranire ya hafi n'ingabo z'u Rwanda nuko hari ikintu yabonye kandi turabibona no mu ntambara nyinshi hano mu bihugu bya Afurika usanga hari ukuntu bakinagamo abantu ugasanga umwana n'umwana ashaka ashyiraho uyu mushinga rero wo kuba barwanya abana mu ntambara no kubungabunga umutekano. Ntekereza ko ari igitekerezo yakuye muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994 ubwo wabonaga abana batoya. Nuza kubona umwanya uze gukurikira iyi interview abivugamo uburyo ki babonaga abana ntabwo babafite kwako bari kumwe n'abakuru bari kubayobora ibintu avuga ko byari biteye ubwoba ku buryo budasanzwe. Ntekereza ko ariyo mpamvu yashinze kino kigo kugira ngo babashe gukumira abana bashaka kujya mu gisirikare bakiri batoya mu buryo bwo kubungabunga umutekano wabo ndetse n'ibihugu bigiye bitandukanye baturukamo. Ngira ngo rero birumvikana kuko nk'uko wari ubivuze koko birebye no mu bihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika bikiri mu ntambara izi ngizi zaba izo mu mashyamba cyangwa se n'intambara zeruye usanga abana bato ari munsi y'imyaka 10-15 bagikoreshwa ibijyanye n'intambara. Hari nayo mpamvu ubona bamwe mu bakuru b'ibihugu iyo bavuye ku buyobozi mu byaha bakurikiranwaho harimo n'ibyo gushyira abana mu gisirikare. Ngira ngo rero reka ngushimire byinshi utubwiye kuri Romeo Wadare ni retired akaba ari na lieutenant colonel lieutenant general sorry yabaga rero n'ubundi mu ngabo z'igihugu n'umunyakanada ariko ruri mu ngabo za UN cyangwa se rero ni muri icyo gihe ikaba yari intwari. Reka rero ngushimire kuri afite amateka menshi cyane ntabwo twavuga mu minota mikeya gusa bike tubashije kumenya uwo ari we igihe yari ari mu Rwanda icyo yakoze n'impamvu yumva umutima we buri gihe umuhamagarira kuza mu Rwanda. Igitabo yanditse umuryango yashinze byose n'ibyo yabonye mu gihe yari ari mu kazi abona ibyo atifuzaga ko abandi bantu babona ibyabaye agerageza kuburira abantu ariko ntibyagira icyo bitanga kuri we yumva afite agifitiye ideni abantu umenye ikintu mbere ufite uburyo kishobora kugikuraho ariko uburyo yageragejemo ntabwo byakunze bitewe n'uko amahanga ntabwo yamuhaye amatwi nk'uko we yabishaka yabyifuza. Reka rero ngushimire cyane Marie Paul ku mwanya uduhaye twebwe amakuru yacu tugiye kuyakomereza mu yavugwa mu mahanga mu gikore. Kuvuga amahanga katakomereze mu gihugu cya Nigeri aho perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yasabye ibibazo bya Nigeri iherutse guhirikwamo ubutegetsi ko bikemurwa mu mahoro aho gukoresha ingufu za gisirikare. Yabitangaje mu kiganiro yagiranye kuri telefone na mugenzi we wa Mali uyu ni Asimi Goita ku munsi w'ejo kuwa kabiri. Goita binyujije ku rubuga rwe rwa Twitter yavuze ko bagiranye ibiganiro byiza byibanze ku bibazo binyura byugarije agace ka Sahel
Sahel Mali ndetse na Nigeria biherereyemo by'umwihariko baganiriye ku iheruka ry'ubutegetsi muri Nigeria aho igisirikare cyakuyeho President Mohamed Bazoum wari ku butegetsi ibihugu by'amahanga n'imiryango irimo uhuza ibihugu byo mu burengerazuba bwa Afrika CEDEAO byasabye ko Bazoum asubizwa ku butegetsi ndetse CEDEAO yo yatangaje ko ishobora no gukoresha imbaraga za gisirikare mu biganiro bya Putin na Guaita hagaragajwe ko intambara atari cyo gisubizo kirambye itangazo ryashyizwe hanze n'ibiro bya Perezida w'Uburusiya Kremlin rivuga ko impande zombi zemeranyije ko uburyo bwonyine bwo gushoboka ngo ibibazo byo muri Nigeria bikemuke ari ibiganiro binyuze mu mahoro n'inzira ya diplomasi Uburusiya busanzwe bufite ijambo rikomeye mu bihugu nka Mali ndetse na Burkina Faso bihana imbibi na Nigeria nyuma yaho nabyo byakozwe hakozwe kudeta abasirikare bakajya ku butegetsi byateye impungenge ibihugu by'Uburayi na Amerika byari bifite ijambo mu gihugu cya Nigeria hari impungenge ko uwo mubano w'Uburusiya wakwaguka ukagera no muri Nigeria dore ko mu mabendera amaze iminsi yerekanwa n'abayashyigikiye igisirikare ry'Uburusiya ryabagariri imbere biteganyijwe ko rero kuri uyu munsi w'ejo ku wa kane abagabo bakuru b'ingabo z'ibihugu bigize CEDEAO bazahurira muri Ghana kwitegura igitero gishobora kugabwa kuri Nigeria wakurweho igisirikare Mali na Burkina Faso byamaze gutangaza ko CEDEAO nigaba ibitero kuri Nigeria zatabara kuko bizafatwa nko kuvogera ubusugire bw'ibyo bihugu bindi bibiri. Amakwacu tukomereze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika naho Donald Trump hamwe n'abantu 18 bareganwa bafatiwe icyumba muri gereza ya Leta ya Georgia yitwa Fulton County aho bagomba kwishyikiriza ubutabera ku bushake bitarenze itariki ya 25 Kanama cyangwa se bagatabwa muri yombi uyu mugabo wahoze ayobora Amerika akurikiranyweho ibyaha byakurikiye imvururu zatewe no kutemera ibyavuye mu matora mu mwaka wa 2020 bivuga ko yemeye kwishyiriza polisi mu mujyi wa Georgia kuko ibyo akurikiranyweho ari ibyaha bifite ibihano bishobora gutuma umuntu afungirwa muri gereza byitezwe ko Trump nagera kuri iyo gereza azahamara amasaha make gusa ko hari abandi bo bashobora kuzagumamo bafunzwe iyi gereza ni imwe mu zishaje zo muri Amerika ndetse yigeze kuvugwa cyane ibyo gupfiramo umugororwa mu minsi yashize ni gereza yangiritse ku bice bimwe na bimwe itagira amazi ahagije ku buryo abagororwa bamara iminsi batarakaraba ku wa gatatu nibwo abayobozi b'iyo gereza bavuze ko Trump hamwe n'abacumi n'umunani bareganwa hamwe bamaze gufatirwa icyumba bazahava bahita bajya imbere y'urukiko mu gihe nta cyaha cyangwa cyaba gihindutse ku wa gatanu 25 Kanama nibwo azitaba urukiko kugira ngo yisobanure byaha byo gushaka guhirika ubutegetsi umuyobozi wa polisi muri ako gace uyu ni Pat Labatt yatangaje ko Trump azakirwa nk'uko n'abandi bose bakirwa abantu bakekwaho ibyaha bishobora gutumwa bafungwa babanza gutegereza muri gereza mbere yo kwitaba urukiko mu gihe batsaye muri yombi bategereje ko bahabwa kubwirwa ingwate cyangwa se kugira ngo badafungwa bajyanwa muri gereza nyirizina mu gihe bakatiwe igifungo kirekire hari abantu rero bafungiwe muri gereza ya Fulton iminsi irenga 90 mu gihe bari bategereje ko basomerwa n'inkiko cyangwa se batabashije kwishyura ingwate baciwe kugira ngo barekurwe turacyari hano rero mu mwanya w'amakuru tukaba tugeze mu mwanya w'incamake za siporo ngo hayi kaze serije na ntuza birahura cyane yego ejo hari imikino iba yabaye byanze bikunze yego ejo hari yabaye nijoro hari yabaye mu Rwanda hari yabaye hari n'izabeje igikombe cy'isi cy'abadamu byose byose ndumva byose bimeze kabisa bare yasinye byose byose mu kanya rero ku isaha y'isasaba n'iminota 15 nitega iki mu kiganiro Sport Zone ukiri buze kwitega nuko turi buzoganura cyane ku ikipe ya Rayon Sport yakinye umukino gishobora ku munsi w'ejo akaba umukino mpuzamahanga ariko batakiniye kuri Kigali Prestige ya Musanze ahubwo bakiniye kuri hano mu Nzove
Ni ikipe ya Sport isanzwe ikorera imyitozo ikiragaro ni ikipe ya Admelec biza kurangira banganyije ubusa ku busa nicyo cyaje kurangira banganya ubusa ku busa hanyuma rero ikipe ya Sport yo mu bigaragara yabanjemo n'abakinnyi bavuga ko ari ikipe ya kabiri ikipe ya Admelec rero kuva yaza mu Rwanda maze gukina umukino n'umukino wa gatatu wa gicuti imaze gukina hanyuma nta numwe iratsinda uko yaranjije na Bugesera kimwe kuri kimwe inganya na Kiyovu ubusa ku busa ndetse isinya na Sport ubusa ku busa hanyuma ikipe ikaba izanakina ku itariki 25 umukino izakinamo wa CAF Champions League ikaba izakina n'ikipe yo mu gihugu cya Congo Brazzaville akaba ari AS Otoho hanyuma rero ngo ikaba izakina hariya mu karere ka Huye kuri stade ya Huye mpuzamahanga hanyuma andi makuru y'imikino nuko muri volleyball bahereye muri Cameroon ngo n'abari n'abategana abagore b'ikipe y'igihugu y'u Rwanda bahereye muri Cameroon muri volleyball bakina imikino nyafurika ikipe rero ya Maroc yari imikino n'ikipe ya Burkina Faso ku isaha saa tatu ku isaha y'isaha yine mu gihe ku isaha saa tatu twinjiye ikipe ya Nigeria imikino n'ikipe ya Mali Kenya yakinaga iraza gukina n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda ku isaha saa saba mu gihe Uganda iraza gukina n'ikipe y'igihugu ya Lesotho ku isaha y'isaha munani ikipe ya Egypt iraza gukina n'ikipe y'igihugu ya Algeria ku isaha saa cyenda maze umukino zo gusozwa banafungura muri rusange irushanwa Cameroon yakira ikipe y'igihugu Burundi ku isaha y'isaa moya hanyuma rero muri NBC Premier League cyangwa se muri Tanzania n'abagendaga bakina imikino yabo ya shampiyona ubwo batangiye ku munsi w'ejo hanyuma muri NBC Premier League rero ikipe ya Ihefu yakinaga ku munsi w'ejo maze iza no gutungurwa itsindirwa iwabo ariko n'umunsi n'ubundi indi mikino igiye itandukanye iraza kuba muri NBC Premier League hanyuma umukino wa Super Coupe UEFA n'umukino ikipe ya atwaye igikombe cya UEFA Champions League ndetse natwaye igikombe cya UEFA Europa League babigomba kuzagura ku mugabane w'Uburayi rero barazagura uno munsi ku isaha y'isaa tatu baraza gukina kuri stade yitwa Pelaus n'umukino w'uruzo kuba wose ikipe ya Manchester City yatwaye UEFA Champions League ndetse n'ikipe ya Sevilla imaze kumenya igikombe cyitwa Europa League barazagura benshi bati ni urucabana rero kuba ikipe ya Manchester City rwose ishobora kuza gutwara iki gikombe hanyuma uwitwa David Raya umusore w'umwespanyol akaba ari umuzamu wakinaga mu ikipe ya Brentford akaba yaje mu ikipe ya Arsenal yagiye mu ikipe Arsenal yo ku ntizanyo akaba azamaramo igihe kingana n'umwaka umwe akaba ari ntizanyo rero ikipe ya Brentford akaba yagiye mu ikipe ya Arsenal uwitwa Kevin De Bruyne abarebye umukino wa mbere ikipe ya Manchester City yakinagamo n'ikipe ya Burnley waje kurangira rero Manchester City ibitego bitatu ku busa Kevin De Bruyne yatanze assist ariko ku minota 22 ahita ava mu kibuga kubera ikibazo cy'imvune yagize rero hanyuma rero ubwo uyu musore akaba azamara amezi agera kuri hagati ya 3 ndetse 8 ari hanze y'ikibuga ikipe ya Manchester City ngira ngo yaba irahombye cyane ubwo rero nuko nko bimeze mu makuru cyangwa se mu buryo bw'incamake ni amakuru twari tugufitiye ariko mu kanya ku isaha y'isaa 7:15 turaza kuba dufite amakuru mu buryo burambuye nkubwira yuko mwana makuru n'umuntu tatu turi kumwe na Gorilla Games ni uburyo bwiza ushobora kuba wabettinga ukanze akanyenyeri 8:78 urwego kubakoresha uburyo bwa USSD mu gihe rero abakoresha website ni www.gorillagames.com ubundi ukagenda ukabettinga uburyo bwinshi bwo gukora bwo kubettinga baba buhari hari bet builder harimo jackpot ebyiri yaba iy'icyumweru ndetse n'iy'ukwezi hanyuma rero hakazamo n'uburyo bwa turi muri pre-season n'uburyo bwa nyemeza ndetse n'uburyo bwa sangiza reka rero ngushimire Serge ku nshamake za siporo utugejejeho bararikira ko mu kanya ku isaha isa 7:15 tuza kuza kubana na Sport Zone ku buryo burambuye mu makuru y'imikino ni naho ngo tugejeje rero ku musozo makuru twabateguriye nshimira wewe si twatangiranye aya makuru nshimira Equipe Technique mwe nange Latifa Banege mugira ibihe byiza.